Rojeje tugwaye kaze kuri gihe tugusanze hano ku kibuga cy'indege wajute ntago bisazwe waje guhabya adversaire mbere yego ngomba kuyihabya kuberako yabifite Cristiano yabifite Messi yabifite Mbappe ntago izava hano ku cyumweru match zibe 12 umwara barakunda nashaka zibe 20 twebwe ubu gahunda dufite niyo mpamvu naje hano kureba adversaire kandi adversaire buriya muri mu gisirikare ubundi urabanza ugahabye umuntu kwanza akabona uko wambaye none ukuntu nambaye kwanza banahabye banahabye sasa rero ku cyumweru nkuko niyo ngoma n'abakinnyi wabonye bameze bate uko ababonye ubu ngo basohoka mu kibuga cy'umupira umupira wa Afrika n'umwe ngira ngo mwarebye match yahuje Burundi na Cameroon igice cya mbere uko byagenze kandi twari tuzi ko bashaka kuba bari butsindwe 5 sibyo amavubi yagiye muri Cameroon anganyayo ubusa kubusa bafite abakinnyi bose barimo urumva rero nta nikidashoboka bashake baba bafite amazina bashake baba bafite iki babe bafite amafaranga amafaranga si yajya mu kibuga batatubona sasa nibingahe kuri prediction yawe ngenda yikubita ibitego 3 noneho kugira ngo byemere ndayikubita ibitego 3 ebana umwana bita Baka ninjira ameze neza hari igitego cya Baka kirahari igitego cya Baka n'icya barafinda kirahari n'icyo mwataka wanje ubwo ni bitatu tayari noneho icyakubwira ngo Mbaoma sibwo bwa mbere ahuye na Mayeri urumva karara Mayeri yavuye muri Tanzania ajya ari mu Barabu ariko bashake bazane Cristiano na Messi mu ikipe imwe ndabakubitira hano murabibona twebwe mushonje muhishiwe ngira ngo murabizi imikino tumaze gukina uburyo twebwe turi gufana ni imifani iri ku rwego rwo hejuru turi gufana nka za Dortmund nubeje dufite repetition inyamirambo muzabibona mwebwe mwe murabona ko ibintu byahindutse ibintu by'imifanire amabanderore utuntu tw'udufurari murabona ko ibintu byahindutse sasa mutabona sasa murabibona sasa ewana mahirwe masaka turi uko bizabibona sawa sawa kabisa.